Mu kiganiro inyanja twogamo reka tugaruke kuhashize n'ahazaza hisi yacu abavuga yuko isi ishaje ugendeye ku ngano y'imyaka koko wasanga ari byo ishaje ariko nanone si byiza guhita wemeza ko ishaje kuko tutazi neza igihe izarangirira byose ni uguteganya ariko turabiganiraho dukoresheje inyandiko zitandukanye z'abahanga abahanga mu byo gushakashaka bamaze kwemeranya ko isi ishobora kuba imaze imyaka miliyari enye na miliyoni zirenga 540. Ndasubiramo isi ishobora kuyimaze imyaka miliyari enye na miliyoni zirenga 540. Ni imyaka myinshi binagora abantu benshi kwemeza niba koko uyu mubumbe wacu wabumaze igihe kingana gutya. Kugira ngo abashakashatsi tubagirire icyizere ku ngano y'iyi myaka yose isi yacu yabimaze, batanze ibimenyetso byinshi banagerageza kubihuriraho kandi babyerekana mu buryo bwa siyansi. Nko kugaragaza igihe urutare rushobora kumara ugushonga kurubura mu gihe runaka kwiyongera k'ubushyuhe ku mubumbe gupima ibibuye bihanuka mu isanzure by'amasteroide n'ibindi ni nyanja twogamo kuri KT Radio hamwe na Gentil Gedeon Mu myaka 100 nishize abashakashatsi b'abahanga muri siyanse bagerageje kumenya imyaka umubumbe wacu wabumaze yaramatsiko meza mwigerageza abashakashatsi barebaga aho amazi y'inyanja agera cyangwa se uburyo umusenyi wagenda guva mu mazi wegera inkombe bakareba uko izuba rigenda n'ibindi byinshi kugeza ubu icyo abashakashatsi bamaze gusa n'abemeranyaho nuko isi ngo yaba imaze imyaka miliyari enye na miliyoni zirenga 540. Kwibeshya kuri iyi myaka kubashakashatsi ngo birashoboka. Ariko ngo niyo bakwibeshya ntabwo bashobora kujya hasi cyangwa hejuru y'imyaka miliyoni 50 gusa. Mu kinyejana cya 20 nibwo abashakashatsi bagize amatsiko akomeye kurusha indi myaka yabanje. Hibajijwe igihe isi yacu yabimaze. Haje igitekerezo cyo gupima imiterere y'ibinyabutabire byuzuye mu kirere, mu butaka no mu mazi. Ikinyabutabire kiba kigizwe n'ibice byinshi cyane kandi byishyira hamwe byitwa ama molecule. Molecule ni akantu gato cyane. Gato cyane ariko kadashobora kuboneshwa n'ijisho rya muntu. Buri kinyabutabire kiba kigizwe n'ama miliyari y'ama molecule. Utuduce duto cyane ariko ntabwo tuba dufatanye kubera ko hagati yatwo natwo haba harimo umwanya. Buri gihe uko imyaka igenda itambuka, umwanya uri hagati ya za molecule ugenda uba munini ugereranyije n'igihe cyabanje. Aha rero mu kinyejana cya 20 bumvaga bizaba byoroshye cyane kureba uko imyaka yagiye ihita n'umwanya wagiye wiyongera hagati ya molecule imwe n'indi muzigize ikinyabutabire. Noneho bakagenda barabasubira inyuma bashakisha igihe cya nyacyo icyo kinyabutabire cyaba kimaze kibayeho ku isi. Urutare rw'imyanda yegereye kuri ubu butaka dutuyeho, urugero nk'ubutaka duhingaho nirwo ruriho ibinyabutabire byinshi kandi bifite ama molecule menshi. Hakoreshejwe ubuhanga bwo gupima ibinyabutabire mu 2008 basanze urutare rukuze kurusha izindi zose ku isi ari urufite izina ryitwa Akastra, ruri mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Canada. Uru rutare rushashe mu kibaya cya Hudson ngo basanze rumaze imyaka miliyari enye na miliyoni 300. Nirwo rukuze kurusha ubundi bwoko bw'amabuye yose ari kuri uyu mubumbi. Hagati y'uru rutare rukuze cyane n'urwitwa ko rurukurikiye harimo ikinyuranyo cy'imyaka miliyoni 250. Abashakashatsi kandi bapimye igihe isi maze bagendeye ku rugori rw'ibyuka bizenguruka izuba.
ukwizunguza kuri urugori rwuzuye ibyuka bizenguruka izuba ngo bituma izisa n'icikamo imikoki minini nayo igafasha mu gupima neza igihe umubumbe wabo umaze uko iminsi yagiye yicuma amabuye amaze iminsi abayeho yagiye agaragara hirya no hino ku isi ariko naryaciyaga igonka ririya twabonye ryo muri Canada Mu kirwa cy'urubura cya Greenland havumbuwe urundi rutare rumaze imyaka irenga miliyari 3 na miliyoni 500 mu gihe muri Swaziland aha mu majyepfo ya Afrika ndetse no mu rasirazuba bwa Australia havumbuwe andi mabuye amaze imyaka irenga miliyari 3 na miliyoni 800 ibi byongera kwemeza yuko nubwo batakwemeranya ku myaka isi yabimaze ariko ni muri miliyari z'imyaka mbere yuko ubushakashatsi bwa vuba bujya hagaragara nubundi ikiremwa umuntu cyahoze kigira amatsiko akomeye cyane yo kumenya igihe isi yabimaze ariko hari benshi bagenderaga ku byumviro byabo badafite ibimenyetso bifatika bya science ndetse bigatuma benshi mu bariho icyo gihe bibeshya mu bijyanye n'imitekerereze no gukora ingengabihe reka ngo nk'urugero mu myaka y'igihumbi na 200 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo ubugereki bwari bufite abahanga bakomeye cyane mu byumenyi bw'isi gusobanura isanzure ndetse bakanacengerwa cyane n'imibare na filozofia aba bahuza gumenye bwabo bw'iki gihe mu gushakisha neza igihe nyakuri isi yabimaze ariko dore ibyo babonaga mu gisigo cyitwa Iliad cy'umuhanga Homer yagaragaje ko isi ishobora kuba yararemwe mu gihe cy'intambara za Trojan ni intambara zanditswe mu bitekerezo bya kera by'abaromani n'abagereki urebye igize intambara zishobora kuba zaraberaga ugendeye ku bitekerezo bya kera wasanga ari nko mu myaka 1500 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo imana yitwa Zeus yitirwa guteza izi ntambara za Trojan niyo ngo yaba yararemye isi kubera kugira umujinyi utewe n'abarwanyi bakomokaga Paris ibu bwabyo ni ukwivuguruza gukomeye cyane gusa ibi byose byasaga no kwibeshya wagereranya no kurota ku manywa kuko izi ntambara ubwazo amateka ntazigaragaza nk'izabaye ni inkuru zo gushimisha abasomyi cyo kimwe n'iki gisigo cy'umuhanga Homer hari ukundi kwibeshya kwabayeho Mu kinyejana cya 17 James Ushel wari Archbishop wa Kiliziya Gatolika muri Ireland yakoze ubushakashatsi bushingiye kuri Bibiliya asanga isi ngo ishobora kuba yararemwe saa 12 za mu gitondo ku itariki 23 z'ukwezi kwa 10 mu 2004 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo mu gitabo cye yise Annals of Old Testament deduced from the earliest beginning of the world Archbishop James Ushel yasobanuye ko kubaho ku isi ari igikorwa cyatangiye saa 3 za mu gitondo ku itariki 22 ukwakira mu 2004 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo hanyuma ngo iremwa ry'isi rimara amasaha 22 kuko ngo ryarangiye saa 12 za mu gitondo cyo ku ya 23 ugushyingo mu 2004 iyi mibare imeze gutya yakozwe agendeye ku bintu byinshi harimo ingengabihe y'abagereki iy'abanyamisiri agendera no kubimenyetso by'ibihe bigaragara muri Bibiliya uhere mu isezerano rya kera iyo biba bimeze gutya isi yakaba imaze imyaka itarenga 600 cyakora ubu bushakashatsi bwamaganiwe kure na benshi mu bavuga yuko ibirimo bidahuye n'ukuri kubijyanye n'igihe isi yabimaze nibura ubushakashatsi abantu batangiye kwemera buvuga ku bijyanye n'igihe isi imaze bwatangijwe na Nicolas Steno umuhanga wo muri Denmark wakoresheje ubuhanga bwo gusesengura ibisigaratongo no kwiga igihe ibinyabuzima bimaze ahereye ku gihe imyanda yabyo yatangiye kuberaho yigaga ku gihe ubutaka bumaze agendeye ku miterere y'urutare rugize imyanda y'ibinyabuzima nyuma abagabo birangirire nka William Smith yongeye ubundi bushakashatsi baza kugaragaza yuko isi yabimaze hagati y'imyaka miliyoni 90 na miliyoni 100 z'imyaka
nubwo ibipimo byari byifashijwe byari by'abahanga anaho hajemo kwibeshya ariko bituma abandi bashakashatsi nibura babigenderaho baza kuvumbura igihe cyanyacyo bakeka ku isi yabimaze ubundi bushakashatsi bwamamaye cyane bagendeye ku bwabanje nubwo mu 1913 n'ubushakashatsi bwa Arthur Holmes wari umuhanga mu byo gusesengura ibisigaratongo uyu yavugaga yuko isi dukesha ubuzima yabimaze imyaka irenga gato miliyari 1,600,000 z'imyaka ubu bushakashatsi Holmes yakoze yabwerekanye imbere y'abahanga bagize umuryango w'ubumenyi bwo munsi y'ubutaka bamwe baramutwama abandi bemeranya nabwo gusa haravugaga yuko yakoze imibare nabi akibeshya mu myaka bamusabye gusubiramo ubushakashatsi ndetse bamwe biyemeza gufatanya nawe maze mu myaka y'1940 baza guhuriza hamwe imibare basanga ngo isi ishobora kwimaza imyaka miliyari 4,500,000,000. Abashakashatsi bagezweho mu kureba igihe isi maze bapimye imyunyungugu yitwa zircon cyangwa se zircon bagakoresha ibisate by'amabuye yakomotse ku iruka ry'ibirunga ashobora kumara amamiliyari y'imyaka iyi myunyungugu yitwa zircon iraramba cyane ngo yigiramo oxygene ndetse na zirconium rimwe na rimwe ikigiramo na ka uranium gakeya kubera imiterere y'ibinyabutabire biri muri iyi myunyungugu zircon ziriko ngo ntabwo zijya zangirika na gato iyo ziri mu nda y'isi ziguma uko zakabaye kugera muri miliyari z'imyaka kuzipima hakoreshejwe ibyuma kabuhariwe bifite carbon 14 ngo bigaragaza neza nta kwibeshya igihe ikintu cyaba kimaze niko babigenje bapima igihe umubumbe wabo umaze akoreshejwe ubushakashatsi abahanga bo muri kaminuza ya California bongeye kwemeza ko byanze bikunze uyu mubumbe dutuyeho ushaje gutya ngo ushobora kumaze miliyari 4,500,000. Cyakora nk'uko nabikubwiye abashakashatsi bateganyije yuko muri iyi mibare hashobora kuzamo kwibeshya ariko bavuga ko nubwo bakwibeshya bidashobora kurenza cyangwa kujya hasi y'imyaka 50,000,000 gusa amatsiko y'abashakashatsi ntabwo arangirira mu kumenya igihe isi dutuye yabimaze gusa ahubwo hari n'abagize amatsiko arenze batangira kwibaza igihe isi dutuye izabitakiriho ni ryari zarangira Hari abahanga bagomeje kwemeza yuko uyu mubumbe dutuye utazahoraho gusa ngo gusenyuka kw'uyu mubumbe kuzabanzirizwa no gupfa burundu kw'inyokomuntu iwutuyeho hakurikiraho kuba isi idafite ikinyabuzima na gito imeze nk'ubutayu ariko nyuma nayo ngo izashwanyuka burundu isigara itari n'igisate kimwe urugero hari nk'igipimo cy'ubwiyongere cy'ubushyuhe gikomeye cyane no kureba igihe runaka isi izabifite ubushyuhe idashobora kwihanganira hari ukureba kandi imiterere y'ibinyabutabire biri ku isi no kureba uko rukuruzi y'isi igenda icika intege buri munsi ibindi barebaho ni imiterere y'umubumbe mu rundi rusobe rw'imibumbe igaragiye izuba n'ibindi icyo abashakashatsi bamaze kugeraho ni uko izi ishobora kuzaba ishaje mu myaka myinshi kurusha iyimaze batanga ingero muri miliyoni 100 z'imyaka izaza hazaba icyitwa supercontinent supercontinent ni igihe ibice by'imigabane yo ku isi byatandukanye kubera gutandukana k'urutare rwo mu nda y'isi bizongera bikagenda byihuza gake gake ku buryo imigabane imwe n'imwe izongera gufatana igasigara ari itatu gusa ko muri miliyari imwe y'imyaka igiye kuza 27% by'amazi y'inyanja azaba agera ku gace k'isi kabumbatiye umuriro ushyuje cyane kitwa Noyo muri iki gihe amazi y'inyanja azaba asigaye ku isi azaba ari make cyane angana na 65% gusa by'amazi yose dufite ubu ngubu icyo gihe kandi ubukana bw'imirasire y'izuba uzaba bwariyongereyeho 10% by'uko ubu ngubu twumva izuba
hari n'abandi bahanga basanga muri miliyari y'imyaka izaza ubushyuhe bw'isi buzabugeze kuri degree Celsius 116 ubushyuhe budashobora no kwemerera amazi y'inyanja kuguma ari amazi muri miliyari 2.8 ubushyuhe ku isi buzabugeze kuri degree Celsius 300 iki gihe nta kintu kitwa ikinyabuzima gishobora kuba kuri iyi si ntibishoboka ndetse n'ibikorwa byo kubangurira bikorwa n'indabo ziguruka cyangwa ibiti za bakteri ndetse na virusi nta na kimwe muri ibingi bikizaba kikiri kuri uyu mubumbi iyo bagumye guteranya bene imibare bagendeye kuko isi zaba imeze mu guhinduka ku isi basanga isi ishobora kuzaba yararangiye muri miliyari 7 z'imyaka iri imbere mu gihe isi zaba imaze kuva muri miliyari 7 z'imyaka haziyongeraho imyaka 1,500,000 ubundi urumuri rw'izuba narwo ruzime burundu ibi bivuga byose kuhashizeho isi ndetse n'ahazaza byinshi bishingiye ku bushakashatsi bw'abarushije abandi kugira amatsiko mu biganiro byacu bitaha tuzagaruka cyane cyane ku hazaza h'isi muri izi miliyari 7 z'imyaka izaza nk'uko twabigarutseho muri iki kiganiro ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanjye mu nyanja twogamo ni Gentil Gedeon ntirenganya kuri KT Radio mbifurije ibihe byiza This is W9WZE Chicago. Waruzi ko hari ikiremwa muntu ndetse igikundi kinini kiberaho mu buryo bwa buhumyi. Aba bameze nk'aboga mu nyanja rwagati. Inyanja twogamo. C'est une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie que ça comporte dans le prochain mois. Afrika iracyabishwe n'imitego mitindi y'ibihugu bikomeye. None uko niko gutanga isomo rihamye rya demokarasi? Inyanja twogamo. Ibishwe muri politike z'ibihugu, mu bukungu, muri siyanse n'igisirikare, mu buvumbuzi bukorwa buri munsi, ibyinshi ni imigambi karundura mu guhindura imibereho y'ikiremwa muntu. Inyanja twogamo. Inkuru zicukumbuye imigambi minini y'ubutasi n'amabanga ameneka kubera kwitarango kw'abashinzwe kuyarinda ubugizi bwa nabi n'iyica rubozo bikorerwa mu bwiru no kwangirika k'umubumbi dutuye ku mpamvu z'ubucuruzi byose bikurikire mu kiganiro inyanja twogamo kuri Catch Radio hamwe na Gentil Gedeon.